Gupfa, ntibumve gupfa ntabwo ari ugupfa. Iyo ubwiye umuntu uti Imana irakwimuye, aba yumva mbese ko imwimuye mu isi mujyanye wenda mu ijuru. Ntabwo ariko bimeze rero, ahubwo igiye kumwimura mu gihugu imujyane mu kindi, ajya gukorerayo umurimo, ajye abwiriza abantu ubutumwa bwiza. Kuko buriya nubwo tujya tubona, tukabona amatorero, tukabona insengero, tukabona iki, ngira ngo hambere twigeze tubivuga niba muri kuriya kwezi kwa gatandatu, mbabwira ukuntu Imana yanyeretse ko mu gihugu cyose insengero zirimo amatorero n'amadini, yanyeretsemo insengero 5. Kuriya kwezi kwa gatandatu ndumva aribwo nabikubwiye. Ubu rero ntabwo byoroshye, birakomeye, ariko sinzi ijambo rivuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi utabasha kunyeganyezwa. Hari abantu bameze nk'aho batatanye. Imana iherutse kunyereka umuntu w'umupasiteri wavuye mu itorero cyangwa mu itorero, ashyirwa ku ruhande, kandi niwe muntu Imana yakoresheje. Amaya ntebe iramutwara iki? Niwe muntu Imana yakoresheje ibyinshi. Ari inyuma rero, Imana yamubwiye ngo mubwire ngo ari inyuma y'itorero, bamushyize nk'inyuma y'itorero, ariko Imana yamubwiye ngo mubwire ngo irimo irumva gusenga kwe. Ubwo ahari arimo ariyumva, ntabwo ari ngombwa kumuvuga izina cyangwa ngo ntange ibimenyetso by'uko ameze, si uko ibimenyetso ntabifite, ariko Imana yamubwiye ngo mubwire ngo nakomeze asengere ahari, ariko Imana igiye kumugirira neza, Imana igiye kumutabara, Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru igiye no kumwimura. Uzi ko hari urusengero rugiye gushya rukomeye hano mu mujyi wa Kigali? Kandi n'ubushize wari wabigarutseho. N'ubushize ndumva nabyo narabivuzeho. Emana we, Yesu we, ingoma yawe niyamamare. 3B Studio ni igisubizo cyawe. Bahanzi, baririmbyi namwe makorari mwifuza gukoresha indirimbo zanyu muri studio, nimugane 3B Studio tubakorere neza audio na video. Wifuza gukora live recording cyangwa semi live, tugane tubigufashemo. Wowe ufite ubukwe ukaba ukeneye abagufatira amashusho n'amafoto yabyo neza, ntugire impungenge, gana 3B Studio. Ibiciro byacu ntabwo bikanganye. Dukora mu mujyi wa Musanze ndetse no mu mujyi wa Gisoro muri Uganda. Akarusho kandi, ku baririmbyi ushaka gukora indirimbo eshatu wongezwa iya kane ku buntu. Ukeneye ibindi bisobanuro, hamagara 0788978124. 3B Studio ni igisubizo cyawe. Reka tubasuhuze kandi tubifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose, abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari hanze yacyo, mwese nimugubwe neza kandi mugubwe neza cyane. Nk'uko mubibona rero kuri kamera zacu, twongeye kugira umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana. Uraho neza, mutumishi? Muraho, muraho. Yesu ashimwe. Yesu nahimbazwe. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Uyu munsi noneho ko wongeye gutuza cyane. Mu minsi yashize abantu bari kumbwira bati noneho umugabo asigaye aseka, none ndabona noneho wapi. Niba ko umuntu agira igihe cyo guseka, ibiseka bigashira, ibisekwa bigashira, ubwo hagezeho igihe nyine cyo guceceka. Oya se, iki ni igihe cyo guceceka? Nyiri igihe cyo kwishima kiraza n'icyo guceceka kikaza. Ntabwo rero umuntu wese ahora yishimye. Kandi byongeyeho ndanarwaye, ngira ngo urumva uko mvuga. Okay, ngaho rero ongera usuhuza abakunzi bacu uko tugenda twunguka abantu umunsi ku munsi, urushirizeho no kubibwira kugira ngo bakumenye. Ariko ntabwo banze. Hari abantu benshi batakuzi bashyika ku 1000. Batanze amazina yanjye se? Yes. Ko bataguhamagara ngo uyababwirize? Oya, baba bategereje ko uzayavugira kuri kamera. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni yandi, ni Mugabe Eric. Nayo niyo mazina yanjye. Urakoze cyane, Yesu naguhereze umugisha. Reka ngusabe kugira ngo usenge Imana, ahasigaye dutangire ikiganiro cyacu, kuko dukora ikiganiro gitoya kitaza kurambirana ku badukurikira. Ese jya kutajya unsengera, nzajya mpora nsenga wowe Yewe njya kutanansengera? gusenga. Erega ubu gutya ugiye gusenga kugira ngo Imana ibane natwe mu kiganiro tugiye kugira. Birumvikana, mba navuye mu rugo gusengera. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Imana nziza, Imana y'urukundo, Imana idukunda, turagushimye, turaguhimbaje muri iki gitondo cy'umugisha. Tugushimiye ko wabanye natwe iminsi yose duherereje inyuma, tukaba twongeye gusubira imbere ya kamera mu izina rya Yesu, duhumeka umwuka w'abazima. Si uko nta byaduhigaga byari bidahari, ariko waraturinze, uraturengera. Bana natwe rero muri uyu mwanya tugiye kumarana nawe, tugire neza, tukugereho umugisha, ndetse n'undi wese ukwifuza, Mwami, umugire neza, kugereho umugisha. Ndasenze, ngahorokera kubana natwe. Ndasenze kandi ndizeye ko ubikoze, ni mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Ntabwo nkwiye Ye kujya niganira, nibaza uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yuko kwihora imenye ibyo byose uko bingana. Ifite umutima w'urukundo, uko ibintu byinshi binkwiriye, umunezero n'umubabaro byose abizanira amahoro, umunezero n'umubabaro byose abizanira amahoro. Mana yanjye, yanjye, komeza ujye umfasha mutaramiye ntizicyumvira murenije ijambo wambwiye, sinkabure nkabure ku mbaraga zawe no mu bikomeye biriho, undamburira amaboko yawe, umimba agakuntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana. Ubimba agakuntu bwawe kugeza igihe uzaza kunjyana. Imana ishimwe. Ni byiza ko dukwiye gusaba imbaraga, kandi tuzihabwa ku buntu kugeza igihe azazira kutujyana. Karibu, winjira muri message Imana iguhaye. Ushaka tubanza tugasoma ijambo. Dusomere hano, somera hano mu Bami ibice 20, umurongo waho wa mbere. Abami ba kangahe? Ba kabiri. Igice cya kangahe? Ibice 20, umurongo waho wa mbere. Reka dusome Abami ba Kabiri, ibice byaho 20, turahera ku murongo wa wa mbere. Turageza, turakomeza tumanuka hasi. Sawa, reka dusome mu izina rya Yesu Kirisito. Muri iyo minsi Hezekiya ararwara, yenda gupfa. Bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Mose aramusanga, aramubwira ati: "Uwiteka aravuze ngo: tegeka iby'inzu yawe, kuko utazakira, ahubwo ugiye gutanga." Hezekiya yerekera ivure, atakambira Uwiteka ati: "Ndakwinginze Uwiteka, uyu munsi wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngakora ibishimwa imbere yawe." Nuko Hezekiya ararira cyane. Kane. Ariko Yesaya ataragera mu murwa hagati, ijambo ry'Uwiteka rimugeraho, riramubwira riti: "Subirayo ubwire Hezekiya umutware w'ubwoko bwawe uti: Uwiteka Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze ngo: Numvise gusenga kwawe, mbona n'amarira yawe. Dore nzagukiza. Ku munsi wa gatatu uzazamuke ujye mu nzu y'Uwiteka, kandi ku kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15, kandi nzagukizanya n'uyu murwa, mbakize umwami wa Ashuri. Nzawurinda ku bwanjye no ku bw'umugaragu wanjye Dawidi." Nshaka kurekera aho ngaho. Imana guha umugisha. Amen. Ni ukuvuga ibintu ibi bice 20, umurongo wa mbere, ni umuntu ngiye kubwira message ye. Ni umuntu ukomeye, ariko ni umuntu ukomeye. Sinzi niba ari kongera agasubiramo gatoya hepfo, uhereye kuri kane umanuka. Nsubiremo? Nsubiramo. Guhera kuri kane. Ariko Yesaya ataragera mu Bivuzeho kubw'impanuka yari agiye kugira, ariko twarasenze, Imana ikuraho iyo mpanuka. Imana yayikuyeho. Tugiye tuvugana, urambwira uti: "Se urimo urakurikira, urimo uramusengera?" Mu kiganiro tugeze kugirana hambere, niba ari mu kwezi kwashize. Yego. Imana rero irashaka ko hari abantu bagaruka ku Mana, kandi barahari. Hari abantu bameze nk'aho batatanye. Imana iherutse kunyereka umuntu w'umupasiteri wavuye mu itorero cyangwa mu itorero, ashyirwa ku ruhande, kandi niwe muntu Imana yakoresheje. Amaya ntebe iramutwara iki? Niwe muntu Imana yakoresheje ibyinshi. Ari inyuma rero. Imana yamwe bamubwire ngo ari inyuma y'itorero, bamushyize nk'inyuma y'itorero, ariko Imana yamwe bamubwire ngo irimo irumva gusenga kwe. Ubwo ahari arimo ariyumva, ntabwo ari ngombwa kumuvuga izina cyangwa ngo ntange ibimenyetso by'uko ameze. Si uko ibimenyetso ntabifite, ariko Imana yamwe bamubwire ngo nakomeze asengere ahari, ariko Imana igiye kumugirira neza, Imana igiye kumutabara. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru igiye no kumwimura mu gihugu cy'u Rwanda, agiye gukorera umurimo hanze yacyo. Ntabwo ari ugupfa, abantu ntibumve gupfa. Ntibumve gupfa, ntabwo ari ugupfa. Iyo ubwiye umuntu uti Imana irakwimuye, aba yumva mbese ko imwimuye mu isi mujyanye wenda mu ijuru. Ntabwo ariko bimeze rero, ahubwo igiye kumwimura mu gihugu imujyane mu kindi, ajya gukorerayo umurimo, ajye abwiriza abantu ubutumwa bwiza. Kuko buriya nubwo tujya tubona tukabona amatorero, tukabona insengero, tukabona iki, ngira ngo hambere twigeze tubivuga niba muri kuriya kwezi kwa gatandatu, mbabwira ukuntu Imana yanyeretse ko mu gihugu cyose insengero zirimo amatorero n'amadini, yanyeretsemo insengero 6 zonyine. 6 mu gihugu. 6 mu gihugu. Ni ukuvuga ngo nizo nsengero zizasigara, nizo nsengero ziri mu Imana. Izo nizo ziri mu Imana, nizo ni nabonye mu Imana. Urumva hashize igihe, ngira ngo amezi 3 arashize, hari tubivuganyeho, ndumva kuri kwezi kwa gatandatu, ndumva aribwo nabikubwiye. Ubu rero ntabwo byoroshye, birakomeye, ariko sinzi ijambo rivuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi utabasha kunyeganyezwa, uhora uhamye Umusozi rero urahari rwose, kandi nagira ngo mbwire uwo muntu ko uwo musozi uhamye, uhamirijwe no kuri we, ngo abiringiye Uwiteka ameze nk'umusozi i Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Uzi ko hari urusengero rugiye gushya rukomeye hano mu mujyi wa Kigali, kandi n'ubushize wari wabigarutseho. N'ubushize ndumva narabivuzeho, ariko rugiye gushya. Rugiye gushya, nta cyiza kuraho ko rutazashya, ruzashya rwose. N'inkongi ruzashya. Yabyo buriya bari igihe. Ndagira ngo impamvu baca umugani mu Kinyarwanda ngo impamvu ingana ururo. Hari impamvu mbamajije iki kintu, abakunzi bacu bajya batwihanganira, njya numva nkubaza bakenda kunkubita, ariko hariho igihe nari ndi ahantu mu rusengero mu majyaruguru, umuntu araza arahanura aravuga ati kubw'ibyaha bikorerwamo hano uru rusengero rugiye gusambuka rwose. Ku mugoroba ndibuka ko icyo gihe nari ngiye kuririmba, ninjye wari ugezweho, nagiye kwambona umuyaga uraje nta n'imvura yaguye, uterura igisenge cyose kijya kugwa nk'iriya n'ibikuta biragwa pe, uretse ko bitaguye byose. Ariko urumva ikintu Imana yari ibahoye ni uko muri urwo rusengero hari harimo ubusambanyi bunuka ndetse n'abarozi. Arega si n'ubusambanyi, hari ikintu nanjye ntajya nemera abantu bavuga ngo ntabwo mbizi kuko Imana ntirabimbwira. Hari ibintu abantu bavuga ngo ibyaha birangana, ntekereza ko ibyaha bitangana. Njye ku bwanjye, ariko nta Imana irabimbwiraho, nta n'ikintu nigeze nyibazaho, ariko abantu bavanga ibyaha birangana, ntekereza ko bitangana. Kuko buriya ntekereza ko niba uri pasiteri cyangwa uri umushumba mukuru uyoboye, nibaza ko koha imbaga y'abantu nyamwinshi, ukababwira Imana itakurimo, ukababwira Imana idahari udafite muri wowe, ukababwira ko urimo uvuga Imana kandi utavuga Imana, ntekereza ko ubuyobya benshi. Ntabwo rero nemeranya n'abantu bavuga ngo wenda umuntu umwe birashoboka, ikintu ndacyemera, umuntu umwe birashoboka ko umubeshye cyangwa ukamubwira Imana itakurimo, ntabwo yakumva ko, ntabwo ari kimwe no koreka igihugu cyangwa ngo woreke isi yose ubibwire ko uvuga Imana kandi atari Imana urimo uvuga. Urwo rusengero rero rugiye gushya, ni urusengero rukomeye hano mu mujyi wa Kigali, rugiye gushya, kandi nirumara gushya uwuruhagarariye cyangwa umushumba warwo mukuru azamera nk'uwahunze, azahita ajya mu mahanga, azamera nk'uhunze agende, mbese ni nk'isoni n'ikimwaro bitewe n'abayoboke yari afite. Ariko abantu twakuyoboka abantu bagenzi bacu, ahubwo tuyoboke Imana. Hari abayoboke yari afite benshi bize, mbese bumvaga ko ari imirimo n'ibitangaza by'Imana ikora, ariko atari ko bimeze. Urusengero rwose rurahari, rugiye gushya, kandi rumara gushya nyirarwo cyangwa uruhagarariye azagenda atyo. Ndetse n'abandi, ubundi muri ADEPR twebwe tubita abarimu, bamwe bigisha basoma, cyangwa se wenda nk'uko abadiyakoni batangira badiyakona, nyuma bakaza kuvamo abarimu b'insengero. Abo rero, abo ngabo twita nk'abarimu twebwe muri ADEPR, abo nabo bazaba nk'inzererezi, nta bazaba bafite bareba. Ni ukuzajya muzajya kenshi muzajya mugenda muhura bafite isoni nyinshi n'ibimwaro. Barabuze aho basengera. Barabuze aho basengera n'aho bajya. Numva ari igihano kiremereye. Ni igihano, Imana ije gutanga ibihano bikakaye. Ko numva iri kwibanda ku bayivuga. Bikakaye cyane, bikakaye cyane, ntabwo byoroshye. Rero abantu nibakanguke, abantu nibakanguke, nibakanguke, turebe ko hari icyo Imana yadukorera ikaturengera. Imana iturengere. Ariko abenshi baragiye, hari abantu benshi babonye insengero ziba zifunze, zihagaritswe, hari abantu benshi bagiye, kuko Imana iherutse kunyereka abantu benshi batoye umurongo, bagenda bameze nk'abagenda nyine. Urumva bari kuva mu gakiza, bisubirira mu byo bahozemo. Agakiza ko kavamo, bakavuyemo. Ahubwo hari kuvuga ngenda, ntabwo ari ukuva mu gakiza gusa, ndavuga bajya no hanze mu bindi bihugu, mbese barareba bakabona iturufu barishaga yararangiye. None bagiye Bagiye gufondera ahandi. Badafite ubwenge. Hari umuvugabutumwa nakiriye mu minsi yashize, we yaravuze ngo Umwuka Wera ntabwo ukiri mu madini, ngo wigendeye muri RGB, ngo kuko RGB ibyo ivuze n'iyo asesenguye asanga ari byo. None nawe uti bari kujya gushakisha ahandi bajya gutekinika, ubwo Imana ntizabatsindayo. Ariko aba ari abantu bajya bibeshya ku Mana. Ubushize Imana iherutse kunsanga, hari umuntu waravuze ijambo ribi rikomeye, ni umudamu, arivugira kuri YouTube, avuga kuri ibi bijyanye n'insengero. Imana irangije irambwira ngo uriya muntu ndashaka kumuhana, muhane, muhane, ariko ndakeka akazi atarakamazemo n'iminsi 2. Ni ukuri. Yahise akavamo. Ni nawe hantu nahise ntinyira Imana. Yahise akavamo. Buriya abantu ntitukajya ku ntuza kuri kamera ngo tuvuge ibintu, vuga ibintu uzasubiramo, uzahagararaho. Ushobora kubivuga imbere y'abana b'abantu, ariko imbere y'Imana yo ukaba utabisubiramo. Ukabivuga, ivugira imbere y'abana b'abantu, ariko Imana yakuba ati ibintu wavuze ni ibiki, urabizi, ukaba utabisubiramo, ukarya indimi. Umugore rero nawe yahuye n'akaga ari mu ishuri, n'ihangana ryige. Imana yamushyize mu ishuri kandi azarivamo anafungwa. Rero kaminuza azayirangiriza muri gereza se? None. Imana idutabare. Ninde uwo muntu? Ntabwo ari ngombwa reka kumuvuga, ntukambaze ngo ninde, ntabwo ari ngombwa ngo muvuge izina, nawe ahari ariyizi. Ikomereze. Ikindi rero, maze iminsi N'abandi bateramo noneho parallel. Ariko dukora tujye tutagenda. Ibyo tubyihorere, ibyo tubireke. Nkunda rero, bumaze iminsi nkunda gutembera, abantu bakagira ngo wenda ndi muri life naho gutembera nka gutya, ariko burya mba ndi mu ntuzi, mba ndi mu butumwa. Kandi niyo modoka nayo wuyimpa, Imana imuha umugisha, mba ndi mu bushobozi. Ndavuga umuzamu wabaga hano, umuzamu wavugaga wa hano, yagize ngo wenda uravuga undi. Oya, abandi bo ni abaza gusenga bateguye. Yego. Nuko rero bimeze, nubwo tuba dukora izo ngendo gutyo zitandukanye, harimo abanyabwira nagiye mu ntara aha, ntabwo ari uko mba ngenda mu gisanzwe, mba ngenda nsengera n'ubwo mba ngiye n'ibintu byinshi kugira ngo inyereke. Ubu ndi kujya ngenda mu ntara zose ahubwo. Mu ntara zose ndi kujya ngendayo, ko nta ndetse ngenda nkurikira nyine, kuko ni byiza, niwo muhamagaro mfite noneho. Aha ndabyumvise. Gutembera, kugenda, ariko n'ejo bundi nari nkoze impanuka ntwaye. Abantu twari turi kumwe turabizi, n'uwo mushuti wanjye nawe twari turi kumwe arabizi uko byagenze, ariko nyuma Imana iza kumbwira ko yandengeye impanuka y'umuntu wari unteje impanuka. Wawe wicaye hasi? Yego. Wari uhombye inshuti ikomeye ga Eric. Nta kundi nanjye bibaho. None Imana yahise ihaba. Nyine byari ngombwa ko nawe tugomba kujyana kugira ngo nawe arebe ko Imana ikora imirimo n'ibitangaza, kuko byari bikomeye. Kuko nakasevura nkasevura akaboko gaheramo buhoro, aho kugira ngo nkore kuri feri ahubwo ndagomba kugisirera. Ni imirimo n'ibitangaza rero Imana yakoze, Imana yarahabaye irandengera imirimo y'umuntu wari uyinteje, ambwira n'uko byari bigenze byose, Imana irabimbwira. Ukiri aho yenda nta bucye bugize. Cyane, birakunda, birashoboka, birashoboka cyane. Sinzi uko wabyumva cyangwa nyine se ntabwo bakubitisha inkuba. Abantu bakaze bakaze. Kugira ngo iyo migambi ya Satani iba ikora. Ikindi rero navuga, indi message nanone natanga, ni message hano mu ubushize dukora ikiganiro nababwiye ku badamu batwite, uko Satani arimo kubateza impfu, gupfa babyara cyangwa bakabyara abana bapfuye. Ntabwo byarekeye abantu nibasenga, kandi ngira ngo mboneho no gukomeza uherutse kumpamagara, nakurikira ikiganiro, aherutse kumpamagara ambwira ko umudamu we yabyariye kwa muganga, ariko akabyara binakomeye cyane kuko bamukuyemo umwana upfuye. Nawe ndamukomeje kandi nahumure, nahumure, nakomeye. Biragoye rero, ni benshi, ni benshi. Abantu bakomeze basenge, cyane cyane abatwite basenge, ntabwo byoroshye. Kugira ngo Imana y'amahoro mu gihugu cyo mu ijuru iturengere. Abantu rero babe maso, dusenge, tufashe gusenga. Ariko babe maso kugira ngo Satani yagakomeza kubiba. Satani arimo ariba abagore batwite, arimo ariba abana. Ni ukuba maso rero. Ibihe turimo ni ibya nyuma, ibya nyuma birakomeye. Ibya nyuma birakomeye, ni ukuba maso rero. Urakoze cyane ku butumwa bwiza uduhaye. Reka ngusabe kugira ngo utambutse nimero yawe ya telefone. Hari umuntu wakwifuza gusengana nawe, hari n'uwakwifuza kukugurira amazi, hari n'uwakwifuza kukugira inama cyangwa kuyikugisha. Nimero, ubanza utambutse nimero ya telefone, nurangiza usenge Imana. Yakoze. Nimero yanjye ni 0788969741. Hari abantu rero bajya bampamagara bikaba ngombwa ko batahise bambona. Hari umpamagara kuri telefone imwe ndi ku yindi, azajya bihangana, ntibakagira ngo nabirengagije, kuko ntabwo ari igihe, ntabwo mba nabirengagije, ahubwo nuko mba ndi ku yindi, wampamagara na undi nawe agahamagara, ntarumva, ntabwo naza kujya kureba ya nimero ngo yampamagaye ndayishake impere hasi, ntabwo byankundira. Muzajya mwihangana rero. Wowe utazajya mpamagara ngo mbone, ajye anyandikira kugira ngo mbone ko yanshatse, hanyuma muvugishe. Imana ibahe umugisha. Rero reka dusenge mu izina rya Yesu. Imana nziza, Imana ishoboye byose, turagushimye, turaguhimbaje ko wabanye natwe. Tugushimiye kurinda kwawe gukomeye. Tugushimiye, Databuja, ko waturinda ikiyobora zose, ngo aharukira kubana natwe kandi tugerera tukugereho umugisha. Urakoze kuko wabanye natwe. Tugusabye bike, ibyo bidukwiriye, bya bindi byatuma tutajya kure yawe. Ibyo byose tugusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo Yesu, amen. Urakoze cyane. Imana y'amahoro iguhereze umugisha. Abakunzi bacu mwari mudukurikiye, niba utarakanda subscribe, kanda subscribe, ugire share, kandi ni byiza ko wandika igitekerezo cyawe, kandi tukamenya uburyo hari ibyo tugomba kugenda dukosora. Umukozi w'Imana, Imana iguhereze umugisha. Yego, murakoze.